Vestina, kubera icyo African Mabure Crew yaguhaye ubutumire ngo uzaze kwa Irene mu bukwe ukanga kuza? Ubw'intambara zazaga umusubirizo. Ariko Vestina, Overdance Couple kare wari urinze aho ngaho ku biraro, iyo wambuka wari kubona bimeze bite? Nabonaga kwambuka ari ihurizo. Ariko Dorcas, njye na African Mabure Crew kare twe twatangaga ubutumire kugira ngo muzaze mu bukwe kwa Irene, kubera iki mutatubonye? Erega nubwo ntakubonaga, wari uhari. Ariko Dorcas, niki cyatumye utambona nk'umuhungu nkanjye uri cutie boy? Ahubwo nuko nari naguye isari. Ariko Vestina, African Mabure Crew uko yagufashije, uracyagirira ubwoba Irene wirirwaga agukubita? Ubu sinkiri imbata y'ubwoba. Ariko Dorcas, kuba naraguhaye amaraso yanjye, bwira Abanyarwanda ikintu nongeye nkakwereka mu maso yawe. Urongeye unyeretse imbabazi. Dorcas, kubera iki Irene yabirukanye agahita ashaka umugore? Igihe cyari kibaye kibi. Ariko se ko yabirukaniye mu misozi mukaba mwaranze kuvayo, ubu ngubu mutegereje iki? Ntegereje umwanzuro wa nyir'ibihe. Ariko Vestina, kubera iki ibibazo byose uhuye nabyo uhita uhamagara Overdance Couple? Erega niwe umfatiye runini. Ariko Dorcas, mugisohora indirimbo bita Itabaza, ko mwahise mwitabaza itsinda bita African Mabure Crew, iyo babihorera byari kugenda gute? Ntiyari kunyihorera nubwo navuze ntongorera. Ariko Dorcas, ko hari umuntu ujya uba amakuru ngo umvuga nabi, ibyo bintu nibyo koko? Nukuri ntazabona rimwe. Ariko se ko bari kuvuga ngo Irene yashatse umugore ufite umwana, wamufotoye ukamutwereka? Nimuze mwirebere. Kivumbi King, Titi Brown akimara kumenya ko Nyambo yamuteye indobo, yahise avuga ngo iki? Yampaye inka bamusagiye narira yo kwarika. Ariko se Kivumbi, ko ariwe nshuti ya hafi ya Titi Brown, ubundi ajya akubwira ko nasigara wenyine bizagenda ute? Nasigara jyenyine nkabaho nandira. Kiri kuwakiri, ni irihe jambo Titi Brown yabwiye Nyambo kugira batazamumutwara? Abaza bagusaba utajya ubitaba. Ariko se nuhe mutoma yakundaga kumubwira watumaga Nyambo ahora amubwira ngo ni besto we? Ntibagukunda kundusha, ntibagushaka kundusha. Titi Brown, kuba baraguteye indobo, African Mabure Crew akaba yaragufashije kuva muri ako gahinda, gira ikintu uvuga. Vuga ikindi gicitse ko numva bindenze. Ariko Titi, ni irihe jambo wabwiye Nyambo ajya kugenda? Nyemerera nkubwire urukundo ngukunda we. Dorcas, Irene ko yabaregaga ngo nimwe mwatumaga adashaka, ubu Overdance Couple abafashije iki? Akuyeho ibirego by'ibinyoma. Ariko se mutarajya ku Overdance Club ngo abamanaginge, ubundi Irene yabakoreshaga ibiki? Uradutoteza. Ariko Dorcas, Irene ko yabatumiye mu bukwe bwe, yumvaga ashaka ko mukora iki? Ashaka ko tuvuza induru. Ariko se mu bukwe ko batavuza induru, mwe mwashakaga kuvuza iki? Aho kuzavuza impundu. Ariko Dorcas, ubwo muzahora mutotezwe na Irene ngo nuko ariwe wabamanaginze bwa mbere? Ariko siko bizaba. None se Dorcas, Irene akimara kwizanira umugore we akabirukanira mu misozi, ubu ngubu mwihishe hehe? Ndi mu buhungiro. Ariko Dorcas, African Mabure Crew hari ikintu wigize umutakambira byibura?